Ukujya mu musarane akinekera, nimba ari ibijumba ari imiguce, ariko umuntu aba yariye. Kandi nayo ntabwo igiteka ibijumba ngo ibihishe, ni ukubiteka bikaba imigufi. Ariyo mpamvu biba byateye umuntu mu nda. Ubundi rangegere rero Ivan wagahinda Ivan kibura bujura buri umuntu aba yaryamaga igiteka Ivan we. Ese muze kubyutsa umamagara bimeze bite? Ego se wajya wumva ibyo umuntu aguhamagariye? Ubyuka unywa amata buri gihe ageza hirya. Umamagaye bigenze bimeze bite? Ibijumba warabitetse nijoro byari birimo. Ese ntabwo rero waje wasinze ukava kubirya bitanahiye? Ntabwo wabirongoroye cyangwa umuntu yapfuye kurya n'amamininwa rwose. Nuko nyine apfuye kurya gutyo byose. Amamininwa buriya ni ukuvuga ngo ibijumba biri hasigaramo amamininwa. Yeha cyane rwose. Akoze ko n'ubyutse yoza amatabi n'iri zuba ryavuye gutya. Urimo urafata izi saha koko urabona urajya nimugoroba ukiriho. Hajya n'iki gifumisha umuntu kunya. Ugira iki? Kunya. Ntabwo mbizi ibintu ndabizi ngiye. Ubwo ngiye mu musarani neza ukagira ngo ni robine yatembye. Ni nyine hejuru. Reka da. Naho bikora. Niko. Nkagenda nkasanga ibintu hejuru byabaye kundi kuntu kumbe ni wowe. Ngere wari ngiye ngira ngo hano wahazanye umwana w'uruhinja utazi kunya mu musarani. Kandi ngiye nareba nkasanga ari wowe wabigizeho. Ngiye pima rimwe. Nikuzi nko kugira gukiga yawumye. Nanjye niko ndakumenera agasoroma. Ngiye ndakubona buri gihe cyose. Muri iyi minsi sinzi ukuntu wabaye. Ubwo nuko ngo buri gihe ngaburira ibiryo bidahiye se. Oya cyane. Ibyo bibaye iyo nariye ibijumba. Oya subireho muze subireho. Sawa nisubiyeho. Hagize nk'umwe abashitsi baza bagasanga ibura bintu bimeze kuriya. Ni urugo rwa muzega pisine rujya rugira abashitsi. Ngo nabashitsi uteze we hose. Kata mama da. Abashitsi b'ubwoko ki? Ubuse ni abakobwa baza. Keretse abasaza baza kwinywera inzoga. Asundi aramugana muze uravuze inzoga ndibuka. Bya bitoki amafaranga washyize he? Ayo bagiye mu ndaya zawe se amafaranga ejo wari ukubura ngo wayakoreye yaragawe. Akusere ko yarayanjye yarayawe n'ubundi. Ubu nawe waragiye wiyemera kuri cacana ahubwo rero ndibuka. Ngo cyacana ni kiza. Ndibuka cyacana gifite za bombo chic umuntu azinjamo neza azirugo. Urangira yakora bura nyina nemeye. Twumvikane ahubwo ari ahantu nari ngiye kwa oya bizabera hirya. Oya retse ko tuvuze cyana nkumva ngo uragiye. Ako nawe ntabwo namwemera. Uriya reka da. Uriya ntabwo akunda ibintu by'amafaranga cyane. Uriya se ariko nawe waramukunze. Kira gifuti kigira cyane ni cyiza. Mwitwarisha ukuntu mwikoreshwa ukuntu akunda. None rero niyo mukoze gute? Akakuvuga ngo mvinye kujya kushabira samba. Ahubwo ndavuze tugiye guhita uguruka. Ewe data we. Bra ariko cyo irangira ngo ni kira kivane cyawe. Samusoni se. Irangira gera kufundi. Yabaye cyomanzi. Ariko daho aramvundiye. Ngiye ntabwo ne kubona inyama ngo nyireke. Kira cyane rero nyifite. Yari yatuje. Ni yari gukora ikindi kintu. Akunda amafaranga cyane. Nabonye Samusoni nawe akunda kira cyane byasa. Yari yagishegeye neza neza. Ariko nawe wari washeze. Ntabwo abona kira cyane ngo kireke ndakora. Oya gifite inyuma hateye ukuntu. Oya nje ntabwo nakozeho. Arega ngiye bakobwa ntabwo nyikibakunda cyane. Nje rero muranje namukuraga. Namukora guca none. Mwumva gucwa n'amashanyarazi ngacamaguruka. Ndarakubonye. None byageze ndagikurura ngo tuje mu nzu ngira utuntu mwikorane kuteja bombo stick shayanga kuca. Ubu reka uriya mukobwa unda gufata neza ukamujyana mu rutoki. Kada. Kamwereka urutoki rwawe rwose ukuntu rungana. Hariho yanje mwa. Nakubwiye warikije mu Bwongereza amafaranga. Arabyanga. Iyo yemera yakuza kumutambagiza kwa rutoki rwanjye rwose ruri. Agace mubwira ati ntushakuze wemererwa mu nzira sindi kumugira gutya. Burayi mutiza we. Aje ibintu byose biruzuye. Ariko iki kizaza kiza ubwenge. Akundi wacu tukazana abagore mwa. Oya reka n'abagore nabo. Babiri. Oya nabo. Umwe rero. Oya. Nawe. Ndabareba kanigire kwa bizagwira ruguru njye kwinywera y'ubugwagwa. Njye kwa bizagwira ntacyo ngo nanjye kamene hano ndimo ndafura neze ko nabirenze. Kanigire kwa bizagwira ariko yego. Ako ndaza tuje kureba cacana. Oya ntabwo ikimukundira mukobwa. Ndenda kibazo. Nyaruka ntacyo nyaruka. Taba rero. Ubwo rero. Ndaje tugende ndaje tugire. Uraje ijeyo? Turagenda kwa bizagwira, ngiye kwa bizagwira. Sawa ntacyo bugenda. Busigaye ngaho ndaje nkuzanire n'ugwawe. Sawa. Sawa. Sasa iki gikobwa najya kukireba gutera. Naguhindura ndagenda nyine. Ko muze hagiye ubu ndaryoshye. Sawa. Cyangegera ndayihwirahwije neza neza neza. Rero nanjye mvuga ngiye kwawe zagwera reka da. None ndenguruke nanjye mera njye kwirebera kiriya cana c'igikobwa manze nkubite bombo zicike ngebyiri. Kada. Ndashaka kumva wowe akajwi kawe bera bera. Meze ute? Meze neza. Ewana ndabona ukeye kabisa. Buriya ejo nakunyuzeho nshaka kukubwira utuntu nuko nasanze nyine ba basoresore bakubeshya bahari hamwe n'uriya musaza. Wabibonye ute? Aya bari kukubeshya ubuse ni wababonye? Harya warahageze? Sinahageze cyagiye mu kamfeka ngo ndaciriritse ngo nakazi ngira. Use no burampfekara. Naba se ufite akazi? Akazi karahari. Uzi akazi mfite? Harya wowe ubundi ukora iki? Njyewe se? Urebye akazi nkora. Nako gucukurira nyine abantu muri toilette. Acukura wese. He. Uza amafaranga bamo. Sha umva rwose umva nimba ucukura wese ntacyo twavugana pe. Buretse. Ese cyambere sakazi. Subwo nako nakazi. Akora ko nakazi. Uza amafaranga bamo. Gusa umuntu ucukura wese urumva karaka. Reka twirengagize ibyawe se ahubwo duha agaciro amafaranga avamo. N'udufaranga bakuramo ni dukeya rega ntacyo twakumarira. Use udufaranga mukuramo mu gucukura wese wagura style ako byonyine. Nanjye se buriya wanguriramo agastyle buriya. Agastyle se gusa ahubwo. Ibaze nawe. Wasigana n'iki se kandi tuba ari dukeye. Oya ibaze wese nacukuye nakuramo inzu n'ikibanza. Ushaka kuvuga ngo wacukuye wese z'umudugudu wose. Z'akarere kose ahubwo. Udufaranga wakuyemo twagushiriye. Ako manzo ndebe wenda mu maso. Oya ndakureba nkabona nta mafaranga ufite. Ndakureba nkabona nta mafaranga. Nese ba basaza barayaguhaye. Ari abasaza rega. Uzi ko abasaza bo ari bo bafite amafaranga. Hanyuma ko yaje akagushuka akatwirukana se yarayaguhaye. Uri imitungo aba afite iba ari myinshi. Uri ubundi twaga nubwo utamukuraho amafaranga ushobora no kumukuraho n'ibindi bireba. Ibihe bintu se utaraguhaye amafaranga niba ari umusaza bavuga ngo bakoze kera akabona nta mafaranga afite aragushuka. Abasaza nubwo atagira amafaranga aba yafite mu mitungo hirya no hino. Uri ari mu cyimbo cy'icyokera ashobora kuza akakokera nta kintu afite. Naho twebwe dufite imbaraga ariko se ubundi reka twirengagize ariko nta mutungo mugira. Reka twirengagize ko nta mitungo dufite urumva. Abasore nta mitungo tugira urumva ko nyine tuba aribwo turi kubyiruka. Ako se n'amaborere nabwo byatunanira. Oya ibyo se byo barabirata. Birana ibyo biba bikaze. Iyi minsi ibyo ntago bajya babirata mwana. Se barata. Amafaranga nicyo kintu cya mbere. Ako se. Kuko ibyo ntago nakenera amavuta meza ukandataho ibyo ngibyo. Ibyo se byangura amavuta meza. Byankoreshereza umusatsi sawo. Ako bura nubwo nagumye nkwihorera. Toilette zigira amafaranga kuzividura. Nyine nuko nese aho kugira ngo nkubeshye ngo nkora mu biro kandi ari muri toilette. Umuntu w'umujama noneho urata ngo ukora muri toilette. Ese ndate ko mfite akazi muri office kandi ntako. Ibaze hari abandi rero bafite akazi muri office kandi bafite n'amafaranga noneho uraza urata ngo kora toilette. Nabaje babikubwira singo. Ibyo byihorere. None se warabasuye usanga koko nibyo? Byihorere ngenda baje. Erega ngiye nshobora kuba nkubeshye ngo nkora muri toilette atari ibyo mfite akandi kazi. Ntago umuntu yakwibeshyera icyo akora kandi. Oya hari ukuntu ujijisha kugira ngo wumve umuntu ikimuvamo ariko uri kubeshya. Ubwo ashaka kumbwira ko ukora muri office. Njyewe ako se uburi kumbona ute? Oya ndabona nta mafaranga. Ahubwo manzo ndangire toilette ya hano iri he? Nase urashaka kuzayicukura? Oya nshaka kujyamo nyine ngo iri hariya hirya genda wiside iri hariya. Okay kanze ndaje twongere tuganire. Sawa. Igikobwa cyambogoshe. Komere cyane. Yego. Wahageze? Nahageze rero kanyire cakaboga aha ngaha. Cera tagiko. Ajya ngo bakwitaga ndera. Bure ejo naraje cyangwa uri kumwe na Zirangegera bura jorambabaje cyane. Zakubabaje iki se mugihe? Zira nimbwa zira ntabwo zigiraga amafaranga. Erega muze bariya abasore bafite amafaranga kandi wewe urashaje. Ako umukobwa wawe nyoko kubira ari amafaranga ko shabaga bari kuzana araganje. Irangegera yari ifite ari amafaranga ibi wanjye. Erega urayabahemba. Urayabahemba bakayajyana nyine gukora ibikorwa Harya byabo. ngo kazina kawe ngo nakahera. Ngewe nitwa Bella. Izina ryiza mama, gikobwa cyiza. Bera w'imico myiza, wakwanga njyewe nzamuvuma, wakwanga niyangare sha. Abasaza ko batagitanga amafaranga byagenze gute? Buriya rero sha, buriya Nakwatse amafaranga urayanyiba. Buriya ntukagendere muri kariya gahururu baza n'utunoti twa 5 bari kurambura gutya gusa. Aha. Njye buriya nakwishimiye uri igikobwa cyiza ngawe. Ndagenda nkana nkahita nkugatira ku gice cy'isambu hariya, mu gisambu cyanjye ugahinga. Ibitoki biri mukagera. Urengera Ibisambu ibiti bituma utagira ngo guhinga ibyo bisambu byanyu. None wabaho gute udahengamwa? Buriya nanagushira no mu gwina gw'ibitoki. Nkajya kwenga se? Darega urikizo urasa n'imineke mama shenge reba utu dutoki. Urasa na twa tuneke tutuyoga Nyine twa njye kamara. mbashaka amafaranga ntago nshaka ibyo bisambu. Ibisambu se njye nzajya guhinga mbashaka amafaranga. Niyo wayigurisha nta kibazo. Njye muzega pisi ubundi iyo nguhaye wemerewe guhita uvuga ngo hano ngaha ndahagurishije. Ariko uzahagurisha unzanire amafaranga. Ucuye Ntumbwire kujya nyine guhinga ibyo bisambu ucuye byanyu. ryara ahubwo ucuye ryara njye ngo mpite nkwereze uzarebe uzacunge kiriya gihugu kiba mu rugo ca Ivan kimwe cyari gifite amafaranga ejo. Utubwire ngo mujehe gapyisha afite imirimo ingana gute. Ahubwo Ivan mubwira nzanire kuri ya mafaranga nyine. Reka ndagatora mama Ivan ahubwo se yaraye mu rugo. Reka da ubu ni mu ndaya. Arega nakubwiye ngo uzana Ahita indaya. ayajyana mu ndaya se. Ni imbwa butwi ziriya. Kuko nari nzi ko ari umwana mwiza. Ahubwo se rata njye nakwikundiye rata yiko. Urumva rata? Ubu njye naguhonga amacamu narenga nkaguhonga n'imineke. Aya muzehe njye amasambu ntabwo ariyo nkeneye amafaranga. Aya mafaranga amenya ngo gavaga mu masambu. Urabona amafaranga nayajyana gukoresha umusatsi nayaguramo amavuta. Ubwo ngubwo. Ariko iyo sambu ntabwo nayijyana. Ubwo ngubwo ubwo umusatsi ntabwo nayijyana ngo bajye kunkorera umusatsi cyangwa bampemo amavuta. Wowe uzagenda ugurisha iyo sambu. Ashe buriya wagiko. Uriya hari undi mugabo uje guteretara. Aha. None se wagira ngo nterwe n'abasaza gusa. Arega menya ngo buriya abo bagabo bose njye amafaranga njye muzega pisi njye ndabasubizaga amafaranga. Abasore bakiri bato nibo bafite amafaranga. Rugira gutyo nankoreho rugira gutyo nkora ariko dukora. Reka nicire inzara ahubwo nawe ubundi weho uri kurata amasambu gusa kandi ngiye nakubwiye ko nkeneye amafaranga. Buri iyo uba wanankunze ejo wari guhita umpeza amafaranga none warayanyima. Tugende mu rugo ngaguhereje ntago gukubita ndagatura mama nda. Ariko mwangu uzampa ngo turajya mu rugo mpa amasambu se ni amafaranga. None agamenya ngo ibyo byose bivaga mu masambu. Bura Ayivani buriya. Erega niyo ufite amafaranga ugura isambu. None ngenda kubwira amafaranga ukambwira. Ubwo ushaka kugura isambu. Ese kunywa amatabi menshi. Mbure icyamire ritumaga nibuka umugore wanjye nabuje. Ubwo se waba uri kumwe n'umwana nkanjye ukajya kunywa amatabi menshi. Ariko buriya unyemereye ndagatora mama da unyemereye itabi narireka nkaja ninywera urwagwa gusa. Aya muzehe. Unyemereye buriya nkinjira muri bombo zitinye kazishegeza agenda kumica bombo zitinye kazisasanura. Aya muzehe oya. Oya rwose. None se ndago wagira guca ngo mbereze n'akabizu byibura njye ndi kuvuga ngo uri kunywa n'ibyo bitabi. Hoya ahubwo have genda. Genda muzehe genda jyana amatabi yawe hirya n'amasambu yawe yajyane. Cyo shaka nta mafaranga ntago ngiye shaka amafaranga. None hano hafi hari ahantu nagurira induzara. Wagura iki se kandi? Hano ndahantu nagurira inuzi igikamba. Ubwo ze genda urebe abasaza bagenzi bawe wenda bakuranye. Umusaza uri hariya ngenda ntekerera gati. Genda hariya hepfo urahasanga umusaza. Akurikije mama shengere urukunyerera ngo imineke yo mu ndayi. Ewe data we. Buriya iyo ngukozeho rero mba numva nakomeza gukora nk'umuntu buri kugenda bunyuzura. Ugende nyine nta kibazo. Buriya iyo ngize gutya nkagukora mba numva utuntu turi kugenda tunzamuka umubiri wose nkumva utuntu turabizi nkumva utuntu turi kujya tunyinjira no mu ngoma hose. Ewe data we. Kugira gutyo nankore mu gituza mwakora mu gituza cy'umusaza gatisumbe kuno kimwe. Umusaza si umusaza nzajya nkora mu gituza cy'abasore ntago nzajya nkora mama shenge we mvuga urutoki wagira wisigaga amavuta agenga ga buri munsi burara iyo ngukoze numva utuntu turanyigiye. Genda urebe umusaza mugenzi wawe hariya hepfo. Ubwo ndaje rero ndaje ndugera ahantu usha ndaje. Yego ngaho gerayo. Urabona kiriya gisaza cyagisaza nicyo kuza kivuga gusa ibigambo nta n'amafaranga kizanye nta nayo gifite. Ntambonera kiriya gisaza kiba kizi ubundi kijya hehe. Urakuza abantu b'abasore hakaza n'ibisaza ibi nabyo ntago nzabivamo. N'abasaza baza basuzugura umuntu anyikoreshwaho ngo ibiki n'ibiki. Iby'ibisaza sinajyamo reka. Shaka ba basore beza bafite amafaranga bambaye n'amastyle meza. Mera bariyora. Mera. Mera. Mahanga. Mera. Tumere cyane. Makuru yanyuze. Meza. Ya, warubuze ariko cyane. Ntabwo ari cyane mba nibereye hano nyine mba ndi mu rugo. Bo cyagiye twahuye mbona hari ukuntu umunyine uri mu migoroko ukuntu cyane nkabona ntabwo nyitayeho. Ntabwo nyibuka se igihe naje ukabona umusaza araje ukabona ibintu byagoranye. Cyagiye wa musaza se. Nahise ko nawe wari wanyimye amavuta amafaranga ngo nigure amavuta yo kwisiga. Nari kuyaguha gute? Umusaza nyine ngo yari agiye kunyereka ngo amasambu, ngo afite amasambu higiyo, ngo afite ibitoki. Yari kundataho ibintu by'imirima kandi ngewe nta nubwo ngiye najya guhinga ariko burya. Akura musaza ajya amenya abana bato ka abana bato akina amafaranga. Akurataho imitungo se ngo bimaze iki? Imitungo se ngewe ibintu by'amasambu nzabijyamo nzabijya. Araje guisambu umwana aza gutesha umutwe. Ntabwo amafaranga birangire. Nawe nagenda agurisha ibisambu nzanira amafaranga. None se ese ubundi kunde uri umutoyo ushaka ibisaza ngo bimare iki? Ibisaza se ubundi ubwo navuga ni iki? Amafaranga tuba tuyafite twebwe. Amafaranga turayafite ariko hari ukuntu tubona. Ariko ntabwo bamutwitayeho we. Ikibazo nyine amafaranga murayafite ariko se namwe ntabwo muyarekura. Oya ariko namwe ikibazo mushaka amafaranga gusa ntabwo twe mudushaka. Icyo kibazo. Hoye buriya rero umuntu akubwiye ibyo akeneye nawe ukamukemurira ikibazo nta kuntu nawe atagukunda ahubwo uba wipfusha ubusa wirebesha inyanza nyine jya umenya umuntu umenye n'icyo akeneye. Burakeragiye unyitwaraho neza ari amafaranga yose yari ayawe nanagupangiye none se ubu yarashize. Oya amafaranga arahari nanjye niba mbese mvuga ati wenda kanze nanjye nkurebe narigize ngo amafaranga yarashize wenda amafaranga arahari none aha ngaha. Ariko amafaranga yo arahari cyane. Ewe none aha nimba ntayahari buriya. Oya turabikemura. Oya nakugena nawe ufite amafaranga. Buriya wajya ngo naye nayibuze pe. Iki se? Ayiva bi. Niyo makuru yose abwo we. Buri gihe cyose uza ubangamira abantu wabaye. Nakubangamiye hehe? Yego rata narenye kubwira. Ariko se uyu muraziranye. Hanyuma se buri gihe mwebwe aho muhuriye murashwana muba. Oya iki ngiki turavukana ngo cyanyishwituye kijya kuba kwa wa musaza. Ntabwo mvishe wa musaza ariko bikubwira. Uyu turavukana mu nda, uyu ni umupeti, uyu ni umupeti. Uyu ni umwana de ntaramera n'ubwanwa aracyakina n'abana. Umwana ariko ufite amafaranga. Uyu aracyakina n'iby'abana. So ubibona se ko ari umwana? Ariko nyine mfite amafaranga. Narinye kubwira rero. Nyine mfite udufaranga nubwo ari duke. N'udufaranga uracyari umwana. Ngaho nta. Reka vugane n'abantu bakuru. Ngaho mubwire, ngaho mubwire. Narinye kubwira rero. Buriya Bera rero hari ukuntu wewe wareka kwita kuri aka kana noneho ukanyitaho. Ninjye wawe. Ninjye ukwiye kwitaho. Ngaho nawe mubwire ubwana bwawe. Ngo urukundo nirusaze, urukundo niturwice, urukundo nirukonje. Ngo reka batwanga twikundanire. None habaye n'umuhanzi. Ezo ni bitoma. Ni bimwe by'abana ngotera ndi bitoma ngotera setera ngotera. Nera suzi ko nahoze hano kararega mvuye kuri toilette. Ubwo urabizi weho? Uzi ibintu namubwiye? Ubusa arabizi. Ahubwo ntabyo ubizi, ntabwo ubizi. Ntimugashwane ntacyo muvuga. Sibyo mvuga se. Nese yigwa nyanga ngo yakundanye na Gapyisi ngo bantaye mu bigori. Ahubwo we nzaguta mu bisheke. Uyu yarafunguwe. Subira muri gereza. Undeke. Uyu mwana ntabwo muzi. Bera asubira muri gereza nzirike kuko nakunze Bera se. Bera. Nta cyaha afite ntabwo yasubira muri. Ngo ndashaka kumva Bera. Bera iyi ndirimbo urumva atari yayindi naje nkuririmbira. Uyu mwana aracyakina, aracyari umwana. Yayumvishe buriya yayumvishe ndi kugenda nkavugiriza ahita akaririmba. Wowe ntabyo uzi. Amagambo asize umunyu niko natwe tuzamera. Oya n'amafaranga yari afite ngo yarashize. Amafaranga nibyo cyagenda kubwira ati wikita kuri ubu busa, ubu buragenda. Ubu ni ubusa yari afite. Uriya musaza ndashigaye mukoresha ngenda mukoresha. Aramukoresha. Uriya ni boss, uriya ntabwo na boss kwanza. Uko mwavuganye wumvishe uyu mwana amukoresha cyangwa uyu baramukoresha. Ahubwo ngo yari amafaranga y'uriya. Yari amasaha. Akubugenda Bera tutse. Mu bigori. Wese uteye uturutse kandi wagarutse. Yavuye hangaze. Ntabwo ngushije mu rugo. Ahubwo se kumwe ngo ugiye hariya haruguru kumwe ugwagwa aha ngaha niho bacuruza inzagwa. Ese iyi ntabwo ari inzira itaha mu rugo? Nese komeza utahe nyine. Wowe se aha ngaha hano ni iwawe? Ako se wowe ni tuvuganye ngo iki? Gapyisi yari yagiye ngo agiye kwa yahoze aha ngaha ngo kureba wa musaza mugenzi we ngo bagure igikamba. None wahoze aha ngaha? Yewe tukaba dufitanye kondisiyo ra. Uyu nguyu namutsindiye uyu nguyu. Ehe wavuye bagusezereye wagiye. Wagiye bagusezereye. Bagusezereye kimwe n'iki bera mugene we mugene. Reka dodo utangiye kunyanduza ngo banyange ntabyo ubona. Arankunda bera. Arankunda. Oya muze. Izo njabo uri kumukoza wajya ngo nizihene. Itonda ariko. Bera bihore twigendere. Murashaka mubwire ugende mujye he. Mwe gushwana mwumvikane. Twe twumvikane. Uretse mbanze mvuge. Buri muntu navuga ukwe rero turebe uwo baremera. Ufite amafaranga. Kandi nabwiye ko ngareka buri wese avuga ukwe turebe ukuntu uwo baremera. Njyewe nkubita ikirombe hasi. Nkubita ikirombe hasi diyamaze kandi kamanuka. Amafaranga ngaho ubundi. Yewe. Aha. Cyane. Mungu wanjye yibone yakubwira. Inde. Inde w'umuhungu wawe. Inde. Afite amafaranga itonde. Arayafite ngaya yerekane. Ikindi kandi urafite ariko nanjye ndafite amafaranga. Uyu nguyu arayafite. Yerekane. Ariko afite amafaranga ataraye. Yanjye. Uyu nguyu afite amafaranga yanjye. Muko namukatiye. Ahubwo no uyu nta mafaranga afite. Ikindi kandi wikita kuri izi nzererezi. Uyu musaza ni inzererezi. N'ubundi ningera ko umureba gutya. Tega amatwi. N'ubundi ningera ko nategute. Amafaranga ufite uyu nguyu afite amafaranga ariko arashaje. Amafaranga ufite ari hehe atanakugaragara. Murata mutuje ratagiko wowe fata umwanzuro uve ku nkoko kazi wiyizire kuri dendo. Wiyizire kuri dendo. Muze reka nkubwiye muze ubundi ikintu cya mbere ntago tungana. Ako kantu niko dukeneye. Na urashaje. Mugiye no mu buriri wamupfubiriza. Ugiye bahaga. Ugiye mu bigori. None se mu mazi. Gukundana n'iyi mishwi ari byo asaba. Araje ahitemo aracyahitamo. Match iracyakinwa. Ubwo wowe waratsinzwe. Ubwo wewe oya ceceka uvuyeho. Uvuyeho. Wewe biracyakomeje itonde. Watsinzwe watawe mu bigori kera. Wasigaye amakipe abiri asigaye. Ubu ni APR na Rayon. Gasogi yavuye. Namwe mubemeretse mwe gusakuza. Yego. Nyine yitamo muri izi mbwa kwa ebyiri. Imbwa nyamara ni abagabo bakasakuza amafaranga arahari cyane. We watawe mu bigori. Nakweretse urufite. N'abana bakiri bato muze. Abana bakiri bato. None abana bafite n'akantu k'agatuza. Urabizi nubwo ari make ariko bazanayabona. Buriya iyo umuntu akiri mutoya. Ariko rero uyu we bavuze ko n'udufaranga afite ari utwamuzehe Gapyisi sinzi rwose. Amafaranga ndayafite ariko. Ehebwo we watawe hehe mu bisheke. Ubu uragiye. Uyu nguyu nubwo mwavuze ngo nta mafaranga afite. Yicecekera. Afite amafaranga nubwo ari makeya ariko azagira menshi. Aha. Tuzayabona amafaranga. Genda cya ubwishemo icyo kintu gicukura abashikizagucuza muri bose ndagatora mama. Uwo ni ikiraro. Ni igisambo. Urayibona muze? Niko muze urayibona? Wimakaho. Weza kundugira. Kuko ndubirakariyemo habaye iki? Wendiko ari mubwira. Urari wawe. Ariko se none habaye. Nyene mbwira urari wawe. Wenda ari wawe. Urya ibiryo byawe se? Oya ndya ibyawe. None se kugira nibone ricaranga kiriya. Ucangire kuzana mu mwa gukite ngo. Ndetse kuvuga aho ngaho waruvuze ko ugiye kumugwagwa. Hanyuma nari ngusize he? Mu rugo ndi gufura. Hanyuma se usanze mu rugo. Oya nese we ngusanze mu kabari. Ngiye ngeze mu rugo nsanga naguhari. Ndaza ndavuga ati itone ndakuzi we. Ndakuzi. Nta kijyanye se sha. Ntabwo kumwihorera. Azamucuza muri we sisi. Byanjye bikundura azatugarukira noneho. Nawe turamutwara. Azatugarukira. Tuvanga tugende. Cyakora nawe. Kuko tugende. Nazanye nawe se.